Naye. The blood of Jesus. I'm very stupid. I'm very foolish. Yeah. Aho. Haje vuba. Wori kujya he? We birinete. Nifata bwayo ni ibiki. Ndebera ndebera ndebera. Ndebera iki kibipantaro. Ikigo nturakimara muri minota 2 utangiye gukererwa. Ile small thing. Wigaga. Yangu kigaga muri gereza. Kunja. Esi. Kunja. Kunja. Ibyo biboko ndabivuna. Mama mama mama. Uri kujya? Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye. Shagenzi benshi biyahuye. Bande yitwa Jenda wenda kupitanya. Hazo bado lipo. Hapa nimesema kwa ufupi. Birasha. Ariko ni dowaye. Umuntu nka dowaye arakerewe. Rega dowaye abagomba no kureba nimba abanyeshuri basigaye mu nzira. Areba ibaye ibirori bihi. Kunja. No kubita dowaye imbere y'abanyeshuri. Kunja. Asubwe urabona byakura ati imbere y'abanyeshuri. None. Ariko Dada. Kunja neza. Yewe na genda nahara ndabakubita nyuma. Abantu muri kwi barashaka ko bitangira naryamye ndasinzira cyane. Wari usinzire se kwa kabo? Bitangira naryamye ndasinzira cyane. Kunja. Ariko agashikano kare kwigirira. Kunja bagakobwa. Satani yari igiki imbere y'Imana. Genda nawe. Abantu muri kwanga gukubita none mu eba nk'iki kibiribiri nete wagira ngo kijyambaye isazi. Uwo ushatse wanamukubita n'akagenvayo bwite aba yakiriwe uba wadukira. Ese turi kuvuga kuri yawe yazindutse. Azindutse turi kuvuga. Wewe uraнаtunaniye. Cyane uko umuntu ataba yambaye. Abanyamagambo naye nubwo reduwaye uba watebeje nk'ibinini bya sida. Kunda. Ase uretse wowe. Kunda ntitaye ngo wambaye ibirinete ngo uri umusitari. Reba ibijyana byose biranga wowe ugiye kumutera n'izi mbogo. Wambaye n'ibimera. Wambaye n'amatetuwaje. Nese ikibazo ni iki? Tetuwaje muri tetuwaje se ni ikayi. Kunda gira vuba. Mushaka murashaka kuzanyica. Murashaka kuzanyica. Nanabishoye naguhonda se wagira. Mushaka kuzanyica. Asema asiti iki. Hariya nawe genda mbisubire. Mushaka kuzanyica. Nanabonye ko mwica nakwiye. Ikisa cy'ibibande. Ubundi birara by'amadede mwe mushaka gukubita abatiki. Kunja. Mwegeze bikije kubakomba ako teacher. Hakurika mbanze mubaze mama. Mushaka kunyi. Mushaka kuzanyi. Jya hariya nawe. Mushaka kuzanyi. Reka mbwize. Ngenda kubwiye ngo Satani n'undi munsi ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power, ibaha imbaraga. Mushaka kuzanyi. Ntukajye ukina abahitwe mama. Tunigire rase wanyu, tunigire rase. Mugaruke hano, mugaruke hano. Ase undi wowe vipi zawe. Vipi zawe mama. Ukwifuza iki? Uhagurutse mu biki wowe? Ukwifuza iki chama? Muguma aho ngaho. Niba duwaye aba yakerewe, ushaka kuza uzimfungira. Iyi nkuru izagera ku rwego rw'igihugu. Isi yose ikabimenya. Ubundi abana nk'aba bagiye bakereye ikigo cyatera imbere. Rebera abana. Araje wahise amuhobera yanaje nyuma yacu ariko amuhobera. Uyu mwana yazindutse. Yari yaje kare ahubwo ntabwo nari namubonye. Uyu mwana yari yaje kare ahubwo ntabwo nari namubonye. Nibyo. Abana nk'aba bagiye bakererwa iki kigo umva twajya ese yaje kuvuga ngo bajye bakererwa gute? Mwagabanije amagambo mushaka kuzanye. Ntabwo turi abana. Mushaka kuzanye. Ibyo bintu se ni ibiki? Ibyo ntabwo ari neza mama. Cyane nta nubwo uzanadukanga mama. Ibi bintu ntabwo ari byo. Ngari bari ngaho mujye mu nzira ndeba nyine. Nimba umwana aba afite uburere akabona ubuhe burere bwo kubura mu bwana. Nose nimba muzadukanga mama, mujye mutuvukira mama. Kandi mushaka kuzanye. Reba twebwe turaje aradukubita. Umukobwa arinjiye ari kumuhobera. Mujye mu ishuri. Nanze akamwikoreshwa mu bintu by'ubwanwa. Ubwanwa bwawe bumeze nka pasiporo umeze inuze. Ikibazo cyandaje ngiye mwigire mu ishuri. Cica tutazakwemeza mama. Mushaka kuzanye. Umuntu yanaguceka. We twanakwemeza mama. Umuntu yaguceka. Wowe iki kinyabupfura. Wowe nk'abakubita diplome bakayi. Wowe kwigendere. Umuntu yaguceka. Wenda kurwaye mama. Uburere ki? Tuzanambona gutya mama wowe. Se nuguhe nyine wingi. Ndavuga ati we gutya nakwemeza. Ku banyeshuri. Tuzanamenyera mama. Abanyeshuri bagiye kuzaturwana ibirara n'amatabi buriya baranga. Se baraba ibirara kabiri. Baraba ibirara kabiri gute? Reba umwana uba wazinze. Telefone aba anatambuka. Ni wowe umubwira kuza yambaye kuri. Ni ibiki? Garuka. Umwana aba yazindutse. Garuka rwose. Ni iki kinyabupfura kirimo kugira ngo duhereze abana bacu. Bari gusura mwana yabo wawe. None uri gushaka kugira ngo ibintu ushaka kumukoresha ni ibiki? Barabanywa tabi ntibakaba banjye. None suri urimo gushaka kugenda gukorakora, agukora ni ibiki tugiye gutanga? Ni burere twaje gutanga. Directeur w'ikigo nabimenye. Ibi bintu biraza kugenda. Nose directeur ni udashaka ko byibuze umwana ashobora kubona nk'akantu kuri teacher akaza akagakuraho. Ndebera nk'umwana mu mugenzi wanjye. Ni taburi yareba ukuntu wayihindura. Uko urajya mu kwirukana kuri iki kigo. Kandi uri umwarimu mugenzi itekerezeho neza tujye gutanga uburere twaje dusaba. Urabyumva neza? Gira ukuntu ubitekerezaho Thompson, bitekerezeho neza. Ndi umwarimu mugenzi wawe kandi sinkwanga. Tanga uburere buzima. Witekerezeho turasubira. Mani, akoze winjijisha mani, ngareba mani, ndeba ibyo ari gukora ni materi nanjye nibyo ari kunkora mani. Winjijisha. Bari kukuzengereza ya. Reba mani. Ari ibyo bintu natabikapinga mani ngenda atahuzo mani. Kuko ibiboro na abari shitsi mani. Ngandebera wallahi ibaze ubu kari mani. Mani, nizakajibwa mani. Wait, boy on. Boy agram. Bimeze bite? Mani, reba nga cyagipete mani, reba cyagipete. Noneho bagitora ngo jishite wallahi. Aje gipete kibazo giti kitatuveyo. Asepeti ngubi. Shira cyo kiboro. Shira cyo kiboro. Sorry gato. Nukazi kuvugana n'umuntu mani. Akoni. Sorry gato. Cyagitumye rero bibi wajya ngo reba n'ibintu kiba cyambaye mani. Cyane kibyambaye. Animatera aramuka amenye ibi bintu. Nubwo nagusongera ko. Dore ko gikunda no gutsinda inshinga abantu. Katonda wange. Barankubise. Nawe ugenda gukubita. Akobetwa n'inkuba. Ikibazo muri iki kigo. Nyenyerera gukubita. Aho ubundi nkawe. Nawe genda gukubita wumve ukuntu binyana turi. We bazakwicira muri iki kigo narabikubwiye. Igenda gake ujye umenya ko bari abajama. Bazakwica. Njye ntawe ujya amenyeza. Duwaye we! Duwaye! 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 Reba pepe dusunicika. Akundi iki kipe kubundi 50 zacyo ma. Ese nijye mugiye. Agari ana agari cyane mwana wambaye n'ibi bintu ubundi kutuba wambaye. None rero gute kamba na nete ma. Twakerewe wowe urazira nk'iyobereshwa. Urasetsa. Umve teacher yavuze.